Komereza amakuru ajyanye n'ubutabera urubanza rwa Emmanuel Nkundu wimye kuri uyu wa gatatu rwakomereje mu rukiko rwa rubanda i Bruseli mu Bubiligi. Iburanisha ry'uyu munsi rikaba ryaranzwe n'ubuhamya bw'impuguke mu mitekerereze ya muntu expert psychiatre hamwe n'abatangabuhamya barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu mujyi wa Kigali, ndetse nanone hatanzwe n'ubuhamya bw'umugore w'uyu Bomboko. Ni inkuru twateguriwe na John Bicamumpaka. Impuguke mu mitekerereze ya muntu cyangwa les experts psychiatres mu Gifaransa zabwiye urukiko ruburanisha urubanza ko zigendeye ku bushakashatsi zakoze. Ibiganiro zagiranye na Emmanuel Nkundu wimye bahimba Bomboko nta kimenyetso na kimwe babonye kigaragaza ko yaba afite ikibazo cy'imitekerereze, kwibagirwa cyangwa agahinda gakabije bishobora kuba byarabaye intandaro y'ibyo akekwaho. Izi mpuguke arizo Didier Grandput na Marc Goldbeck bongeraho ko mu mikoreshereze y'ururimi perception du langage naho nta kibazo basanzemo cyatuma arangwa no kubusanya ibitekerezo. Ubundi buhamya bwagaragarijwe imbere y'urukiko ni ubw'umwe mu barokoke jenoside yakorewe abatutsi mu mujyi wa Kigali. Uyu mutangabuhamya yabwiye urukiko ibikorwa bya Emmanuel Nkundu wimye nk'umwe mu bakoranaga bya hafi n'abayobozi bakuru b'umutwe w'interahamwe, akagendana nabo kandi akajya mu bitero bigamije kwica abatutsi no gusahura imitungo yabo. Yagarutse ku nzira y'umusaraba yamugoye nyuma yaho ababyeyi be biciwe mbere yo kwinjira muri Hotel de Mille Collines, aho yabanje gukumirwa na Paul Rusesabagina wacungaga iyo hoteli akinjizwa rwihishwa, ariko nyuma akaza gutangirwa amafaranga kugira ngo Paul Rusesabagina amwemerere ubuhungiro. Uyu mutangabuhamya yanagarutse kuri bariyeri yari hafi y'igaraje amugari mu gakinjiro, yongeraho ko akenshi yabonye Nkundu wimye yambaye imyenda ya gisirikare afite n'imbunda. Umugore Nkundu wimye we mu buhamya bwe yavuze ko yahigwaga azira kuba ari musaza wa Silas Majyambere wari warahunze u Rwanda mu 1990, akongeraho ko yabanje guhungira mu igaraje ya Mugari akamara iminsi mike nyuma akahakurwa na George Rutaganda agahungira ahahoze ari komini Masango yari muri prefecture ya Gitarama y'icyo gihe. Nk'iburanisha ry'urubanza hanasomwe ubundi buhamya bune bwashyikirijwe urukiko buvuga ibijyanye nuko bazi Bomboko n'imyitwarire ye ndetse n'imikoranire ye na George Rutaganda na Kajuga Robert bari bakuriye interahamwe. John Bicamumpaka, Televiziyo Rwanda, i Bruseli mu Bubiligi.